Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tugeze muri wa mwanya wacu mwiza rero kumva ijambo ry'Imana nkuko tubimenyereye tugiye kuvuga ikimana tugize ku mutima mu mwanya utari munini mwihangane ntabwo ari iminota myinshi ariko nyine ijambo ry'Imana naryo murabizi ko tuba turikeneye ubwo mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye reka tubanze dusenge Mana turagushimira umwanya mwiza tugerimo kumva ijambo ryawe duciye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru wa mana we ijambo ryawe rimanuka n'imbaraga zo guhindura imitima yacu nitwumva kandi twumvire mana mutanga bugingo iri ni ijambo ryawe mwami ry'abayeho tutarabaho kandi ryakoze umurimo mu gihe cyaryo na n'uyu munsi riracyakora ndinyize kugira ngo rigiye kuvugwa rero guhindura imitima yacu n'ukuri nitwumva kandi twumvire kandi dukomeze guhesha icyubahiro muri byose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen nkuko mubizi twabivuganye turi mu nzandiko Yohana yandikiye amatorero nsoma mu byahishuwe nkuko yabihawe ari ku kirwa kipatimu aho bari bamuciye bagira ngo azahagwe ariko agezeyo ahahura n'ibintu bikomeye cyane mu bwiru bw'Imana Imana imwereka ibyahishwe imwereka ibyitereza abandi imubwira no kwandikira amatorero arindwi arayandikira nkuko mubizi rero izo nzandiko nizo turiho nkuko nakunze kubivuga ntabwo none hari amatorero ari kubwirwa yabwiraga icyo gihe ahubwo nitwe turi kubwirwa kugira ngo twisuzume turebe ibyo Imana idushima turebe itugaya dukosore kandi duharanire kunesha nkuko muri izo nzandiko nyine mu gusaba bango unesha Imana ibagirire neza uyu munsi rero turasoma mu byahishuwe igice cya kabiri turahera ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 17 aho dusoma urwandiko rwandikiwe abiperugamo reka tuwasome mu izina rya Yesu wandikire marayika w'itero ry'iperugamo uti ufite inkoti ityaye ifite ubugi impande zombi aravuga aya magambo ati nzahuba ko ari aho intebe y'ubwami bwa satani iri nyamara ugakomeza izina ryanjye ntiwihakane kunyizera ndetse no mu minsi ya Antipa umugabo wakiranukiraga kumpamya wiciwe iwanyu aho satani aba ariko rero ufite bike kugaya kuko iwanyu ufite abakomeza inyigisho za Baramu wigishije Baraki gukira igisitaza imbere y'Abayisraheli kugira ngo barye intonorano kandi basambane nawe niko umeze ufite abakomeza inyigisho z'abanikora abanikorayiti nkabo nuko wihane kuko nutihana nzaza huri vuba ngwanye abo mbatikure inkota yo mu kanwa kanjye ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero unesha nzamuha kuri manu yahishwe muhe n'ibuye ryera ryanditsweho izina rishya ritazwi n'umuntu wese keretse uri habwa Imana ishimwe ibi ni byandikiwe itorero ry'iperugamo ntabwo ari ibintu byoroshye ni ibintu bikomeye ariko bifite icyo bitubwira natwe mu gihe cya none kubera ko ijambo nk'iri rije turisuzuma tugatekereza ijambo ry'Imana iyo rije ugomba kwisuzuma ugatekereza kandi mu byo usomye ubu ntiharimo ibindeba Imana idusobanurishe ngo ufite inkota ityaye ifite ubugi impande zombi aravuga aya magambo ati uwo ni Kristo ngo nzahuba ko ariho intebe y'ubwami bwa satani iri nyamara ugakomeza izina ryanjye ntibihekane kunyizera ibyo ni byiza nzahuri aho uri mu by'ukuri ni ahantu hakomeye hari abatizera hari abakozi ba satani ngo ni intebe ahantu hantego ngo ni intebe y'ubwami bwa satani iri aho hantu ni huri ariko igishimishije nubwo ari huri wewe wakomeje kunyizera Imana ishimwe ni ibintu bishimishije wewe wakomeje kunyizera ntabwo yakanye izina ryanjye nubwo uri mu batanyemera nubwo uri mu bampinga nubwo uri mu nkozi z'ibibi ariko wowe
ukanyihakana ntiwakana izina ryanjye uwo ni Yesu uri kuvuga icyo ndakigukundira cyane ndakigushimira wagumye mu byo wamenye ntabwo wabivuyemo ngo nuko uri kumwe n'abantu babi oya nubwo uri ahantu babi oya wakomeje gusenga wakomeje kwizera wakomeje gukorera Imana wakomeje kuvuga Imana wakomeje guhamya Imana icyo ni ikintu cyiza Imana idusobanurire Imana idufashe cyane wakomeje guhamya Imana mwene data komeza guhamya Imana komeza usenge komeza ukiranuke komeze wizere nubwo uri ahantu ukikijwe n'ibintu ubona ko nawe mu by'ukuri bidasobanutse wisi yaranduye si yabaye mbi antikriste abantu batizera bakora ibyangwa n'Uwiteka abantu bagize imitima mibi abantu bagize ubugome budasanzwe ariko ibyo ntibizaguhindure Yesu ari kugushima ko wakomeje gusenga ugakomeza kuza mu nzu y'Imana abandi barabiretse Imana igiye guhera umugisha ugakomeza kumva ijambo ry'Imana abandi barabiretse bari kumva ibindi no kuri social media washishikazwa no kureba ijambo ry'Imana washishikazwa no kumva ijambo ry'Imana abandi barabiretse uri mu isi y'abareba ibindi uri mu isi yawumva ibindi uri mu isi yabashishikajwe n'ibindi abantu barashishikaye mu bidafite umumaro ariko wowe kubera ko ushishikajwe n'ijambo ry'Imana ugashishikazwa no kumva indirimbo z'Imana ugashishikazwa no kumva ubutumwa bwiza icyo gicyo Yesu ngo arabigukundiye ndabigutangarije izina rya Yesu iri ni ijambo ry'Imana ngo uraho Satani aba ashinze ibirindiro akorera ariko ibyo ntibyatumye uva mu byizerwa Imana idusobanurira aho hantu wakomeje kwiringira izina ry'Imana komeza kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe komeza gukunda inyigisho ze ukunda ubwoko bw'Imana ukunda abakozi b'Imana ukunda ijambo ry'Imana kuri social media ureba hari ijambo ry'Imana kuri social media ureba hari abavuga butumwa kuri social media ureba hari indirimbo z'Imana kuri social media niyo kintu gishishikaje icyo kintu Imana irangiye ngo irakigukundira cyane Imana ishimwe irakigukundira cyane kubera ko abandi bashishikajwe n'ibindi mana yanjye abantu bashishikajwe n'ibindi ntabwo baryama ntibarya ntibahumeka nta kanya bafite bari mu bindi bidafite umumaro bari mu byangwa n'Imana ariko wowe Imana irakunezerewe kuba uri mu nzu y'Imana uyu munsi Imana irabinezerewe abandi barahandi bari mu bindi nabo Imana irabareba ibyo bivura ubutamu ariko Imana inejejwe namwe bene data muri mu nzu y'Imana Imana irabishimiye Imana ishimwe Imana iratunezerewe kubera ko tubihagazemo twiringira Imana kandi tuzakomeza tuyiringire nubwo turi ahantu abantu badashaka kuyumva no kuyiringira ariko twe tuzabigumamo Imana ishimwe Yesu aravuga ati njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka abandi Imana ishimwe kuba muhitamo kuza mu nzu y'Imana ukicara mugatega amatwi nk'uko ijambo ry'Imana Imana irabinezerewe cyane Imana ishimwe ngo ariko rero ufite bike kugaya kuko iwanyu ufite abakomeza inyigisho za Balamu wigishe Balaki gushyira igisitaza imbere y'Abisirayeli kugira ngo barye intonorano kandi basambane ikibazo gikomeye mfite ibyo nkugaya hari abantu mubana hari abo iwanyu hari abantu by'ukuri bari mu nzira mbi ni ikibazo bivuga ngo wagombye kwitandukanya nabo niki ijambo ry'Imana rishatse kuvuga wagombye kwitandukanya nabo ukava mu bagambano ukava mu bicanyi ukava mu basambanyi ukava mu bajuru ukava mu ngozi z'ibibi ni iki Imana ishaka gukora mfite icyo nkugaya ndi kumwe n'abo bantu bameze batyo wayi ukigendana nabo wayi ugifatanya nabo oya niba warakomeje kwizera izina ryanjye ni byiza ugakomeza gusenga ni byiza ariko itandukanye n'abo bantu Imana idufashe cyane ngo nuko wihane
ngo nawe ni kumezi ufite akomeza yihisho zaba abanikora yiti nkavu bantu batizera nawe urabafite ruhande rwawe itandukane nabo babwiriza ubutumwa bwiza bihane ngo nuko wihane kuko nutihana nzaza huri vuba ngwanyo mbatikure inkota yo mu kanwa kanje harimo ijambo rikomeye ihane ubabwirize kuko nutihana ahubwo nzazaho ngawo abo ngabo batizera bakora ibyangwa n'uteka mbatikure bishatse kuvuga ngo nutihana ngo itandukanye nabo uwiteka naba tikura bizakubabaza kandi kimana ishatse kuvuga uwiteka naza akabasenya bizakubabaza kubera iki wari uri kumwe nabo ntabwo witandukanije nabo jambonye imana zakuva mu bantu babi kuko imana nibazanaho igihano wagendanaga nabo wakururukanaga nabo imana ikabatikura imana ikabahana uzasigara uzababara kubera iki waza kwitandukanya nabo mana dusobanurije ngo ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero unesha nzamuha kuri manu yahishwe muhe n'ibuye ryera ryanditsweho izina rishya ritazwi n'umuntu wese keretse urihabwa unesha zahabwa izina rishya ritazwi n'uwo ari we wese kandi izamenywa n'urihawe imana ibaha umugisha bene data mesaje yahawe iri torero y'iperugamo ni ukuvuga ngo itandukanye kubera ko wemeye kuguma muri Kristo ukemera gukomeza gusenga ukemera gukomeza gukurikiza ijambo ry'Imana itandukanye n'abasenga ibindi itandukanye n'abakora ibindi kuko Imana igiye kuba hano kugira ngo utazagira agahinda uburyo uti twagendanaga twasangiraga twabanaga namukundaga oya nta mpamvu hahirwa udakurikiza imigambi y'ababi ntagendere mu nzira z'abanyabyaha wowe ni wihiriwe itandukanye kugira ngo Imana nihane izo nkozi z'ibibi bitazakugiraho ingaruka utazababazwa nabyo utazababazwa nabo nta n'impamvu yo kubabazwa n'abanyabyaha bahanwe Imana idusobanurire Imana itugirire neza tuneshe dukore ibishimwa n'Imana tugendere mu nzira y'Imana Imana ifite ibyo duhishiye unesha nzamuha unesha tubabanisha Imana ibahe umugisha Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utugejeje kuri ijambo riradusaba kunesha no kwitandukanya n'ibitavuga Imana neza tukagenda mu mucyo w'abana b'Imana udushoboze imbaraga z'umwuka wera zituyobore kugira ngo tubone ukuri kandi tugendere mu kuri Mana icyubahiro gikomeze kuba icyawe ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu.